bageze ku nyanja ngo basanga iratukura. Bibiliya yatubwiye ngo barataka. Buriya hari igihe duhura n'ibintu bidutera gutaka, kandi n'ujya wumva bibaye ngombwa kutaka, ujye utaka, kuko dufite uwo dutakira. Kandi uwo dutakira ajya abyumva. Hari utakira umuntu aca amatwi, ariko Imana iyo tuyitakiye irumva. Bibiliya ivuga ngo baratatse, ngo batatse Imana irumva, ngo yumva gutaka kwabo. Haleluya, mwongere Imana amashi menshi. Haleluya, turashimira Imana mu by'ukuri kubera umukozi w'Imana. Amen. Ngo aze kutugaburira ijambo ry'Imana. Uyu ni umuntu navuga ngo udasanzwe, abantu benshi bamutumira. Yesu ashimwe. Rero kumubona mu by'ukuri ari hano kuri itariki ya gatatu ni umugisha ukomeye cyane. Ntabwo turavuga byinshi, tukwakira umukozi w'Imana. Haleluya. Ntabwo nkwiye kujya niganyira, nibaza uko ejo nzaba. Nzajya nibuka yo kwihora, imenya ibyo byose uko iryo ni sezerano yampaye. Dusome igitabo cyo kuva ibice bibiri. Kuva turasoma ibice bibiri, umurongo wa 23 tugere kuri 25. Kuva ibice bibiri, umurongo wa 23 tugere kuri 25. Reka dusome kabiri mu kuva ibice bibiri, umurongo wa 23 tugere kuri 25. Haravuze ngo hashize iminsi myinshi umwami wa Egiputa aratanga, Abisirayeli banihishwa n'uburetwa babakoresha. Barataka, gutaka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana. Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisirayeli, imenya uko bameze. Amen. Bice 14 mw'icyo gitabo cyo kuva, murongo wa 13 tugere kuri 15. 14, 13 kugera 15. Kuva 14, 13 tugere 15. Haravuze ngo Mose asubiza abantu ati, mwitinya, mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Uwiteka abaza Mose ati, ni iki gitumye untakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Irambirwa turangiriza mu gitabo cya Rusi, niho tusoreza igice cya mbere, murongo wa 16 wonyine, n'igice cya kabiri mu icyo gitabo birakurikiranye biri kumwe. Igice cya mbere n'icya kabiri. Igice cya mbere turasoma murongo wa 16 muri Rusi, 256 page. Kabiri igice cya mbere turasoma murongo wa 16 wonyine, igice cya kabiri turasoma wa 11 n'uwa 12. Haravuze ngo Rusi aramusubiza ati, winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa, bahampambe. Nihagira ikintandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Kabiri 11 na 12. Haravuze ngo Bowazi aramusubiza ati, basobanure neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose, uhereyeho umugabo wawe yapfiriye, kandi yuko wasize so na nyoko n'igihugu wavukiyemo, ukaza mu bwoko utaruzi. Uwiteka kwiture ibyo wakoze, ugororerwe ingororano itagabanije n'Uwiteka Imana y'Abisirayeli wahungiye munsi y'amababa yayo. Amen.
Nitwa Singirankabo Boniface, ndi umukristo mu itorero rya Nyarugenge muri ADPR. Ndi umugabo, ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu, nkaba ndi inshuti iri torero cyane kandi rwose. Ndishimye kubana n'abashumba, shumba umuvugizi we hari haciye iminsi ni kuri WhatsApp no kuri telefone. Hari haciye iminsi tutabonana ndetse na madamu we, nabonye n'abandi tutari duherukanye, nabonye abantu batambuka bajya gutura nkanyuzamo amaso nkagira abo mbona, ariko nkabona babaye beza. Niba ari ukubera guma mu rugo simbizi, abonye abantu bose barabaye beza se, ariko simwe gusa nanjye murabona ko nanjye nabaye mwiza. Urumva ko nta mashimwe duhuriyeho twese, ntitwabura gushimira Imana. Mu gihe dufite rero, nshaka ko tuganira ijambo rivuga ngo umugambi w'Imana ntuyoba. Ni ijambo nahawe mu iyi minsi, numva navuga ngo rigezweho, ryitwa ngo umugambi w'Imana ntuyoba. Aririmbye numva abacuranzi bampunze, niba ari uko ijwi ryagoramye simbizi, ariko nibikunda baze kwegeraho, kuko umwuka wo kurimba numfata ndaza kuririmba, kandi iyo ndirimbye mu gacuranga nanjye numva nguwe neza. Nari mvuze ngo tujye kuganira ijambo rivuga ngo umugambi w'Imana ntugira ute, ntuyoba. Ndagira ngo mbatangarize ko isi ifite ibintu byinshi biyoba. Hari umurimbyi yaririmbye ngo nzakomeza nkwizere kuko utayobya, ngo kuko umugambi wawe ari mwiza. Nzakomeza nkwizere kuko utagira ute, utayobya, ntunayoba. Umugambi w'Imana rero ntuyoba, ibintu birayoba. Nigeze kohereza umuntu ibihumbi birindwi magana arindwi, nshaka kumwohereza ngo aze kubikuza asigarane birindwi, naye nagize amafaranga arenga ibihumbi ijana kuri mobile money, mwoherereza mirongo irindwi na birindwi, birayoba. Urumva mobile money yayoba rwose, kandi yari ari icyangugu nyamasheke. Nagize umugisha, ari inshuti yanjye, ndamuhamagara nti byayobye bigenze nabi, ati ahubwo nari ngize ngo urabonekewe, nti ati Imana ikuntumyeho. Niho yagerageza uburyo ushaka uburyo yangarurira rwose, kuraho birindwi magana arindwi, andasigaye arayanyoherereza. Urumva ko mobile money irayoba, n'imodoka zirayoba. Ushumba wanyu mukuru ahantu atuye, kugira ngo uzapfe kuhamenya, wayoba utarebye neza, wasura umuntu ukayoba. Abantu barayoba, imodoka zirayoba, ikoranabuhanga rirayoba, ariko umugambi w'Imana ntugira ute, ntuyoba. Ibyino birayoba, umugambi w'Imana niwe utayoba wenyine. Se nta ndirimbo wumvise y'umuhanzi ivuga ngo mbabarira byayobye, mbabarira byayobye. Ibyino bijya biyoba. Umugambi w'Imana wonyine niwe utayoba. Uhibane cyubahiro. Haleluya! Sinzi uburyo twaje Kigali, ariko amakaritsiye dutuyemo tujya hari no gushobora gutaha iwawe ukayoba kubera ibibazo byo mu mutwe. Ariko ndashimira Imana itunyuza Kicukiro. Abantu hari abantu batuye mu dukaritsiye ku buryo kugira ngo azakuyoboriwe, maze na leta yabonye bikomeye genda ishyiraho utwapa unyure ngo kuri magana ane, ngoka ngukate munsi ngo mu munsi y'igiti cy'umwenya nguzamuke rw'ubururu. Izo ni sisiteme zino, ariko Imana yije wawe ntawe uyoboza, nta adresi baza, nta nimero za telefoni yaka, nta GPS ngo uyoboze. Haleluya! Haba nijoro, haba ku manywa, haba muri korona, munyumve, umugambi w'Imana ntugira ute, umugambi w'Imana ntugira ute. Ntabwo tuzayoba inzira, oya, ntabwo tuzayoba inzira, tuzajye, ntabwo, oya, ntabwo tuzayoba inzira, tuza. Ndabatiza ko uru rugendo dufite, iyo tugiye tugana, ntabwo tuzayoba iki, kuko utuyobora nawe ntagira ate, ntayoba. Utega amatwi munyumve. Harimo abantu batewe ubwoba ngo n'imyaka bamazera, gusa umukobwa w'imyaka mirongo ine anu Imana ntiyo by'umugabo wawe azaza. Harimo abantu bari kwibaza ngo ariko idiplome ngo maze imyaka narabitse. Umugambi w'Imana ntuyoba. Niba warize yarakubwiye akazi, ibyo ngibyo ntago bindeba. Nababwiye ubushize ndahangaha, niba rimwe narimo nigisha ku ishuri ry'Imana, babwira uburyo nagiye kwiga amashuri y'ubuzima busanzwe. Ngeze ku ishuri banyicaza hagati y'abasaza babiri bajya basinzirira icyarimwe mu ishuri kubera gusaza nyine n'umunaniro. Noneho umwe nigeze kumukangura, n'umwe amuze kuri gusinzira kandi uzi ko igihe burayo gikomera, iki kizamu uzagitsinda. Arigorora arambwira ati reka shaka wa mwana wati kwiga ushaje we, baravuga bigaca ku ruhande. Ntabwiye none se warekeye aho ngaho ko ushaje ukajya kwirira ibyo wakoreye. Aravuga ati reka sha
ataho gufashaje nambaye isengeri nafashaje nambaye karuvati umugambi w'Imana niyo wabushaje igitaka kazi kabakuze karahari kugira ubwoba amen umugambi w'Imana ntuyoba tufite abantu kuvuga ngo imyaka abantu abo twashakiye rimwe ngo barabyaye ngo nge sindabyara humura na Sara yarabyaye na Hana yarabyaye ariko mufite ubwoba bw'iki aho nahere ngo nkodesha ubungeno heje wundi narimutse nagiye mu yindi y'icyenda mu nzu y'icyenda ahega nanye nzabona inzu umugambi w'Imana ntuyoba kwiki ni kugenda ngana kuyange ni kuvuduka ngeze kure ngo we ngo ukodesheje ngo kandi ukirirwa ariko sinakubeshye umugambi w'Imana ntugira ute ntuyo ijambo ry'Imana dusubiye mu gitabo cyo kuva sinzi niba mwaryumvishe byavuze ngo Imana wabo yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo ngize ngo wari uyobye ntago yayobye agiye kuri senti turimo turavuga ngo umugambi w'Imana ntuyoba amen Imana icyubahiro amen umugambi w'Imana ninde wabasha kuwitanga iyo farawo wabimenya yari gucisha make aki yabonye inzira yo mu mazi agira n'inzira isanzwe urumva abantu hari igihe wari umugambi w'Imana babona inzira iciwe n'umugambi w'Imana bakagira ngo n'inzira bagomba kunyuramo nk'iri teraniro turahagarika abantu bayobye ku buzima bwacu hari abantu biciriye inzira ku buzima bwacu nk'iri teraniro turabwira Imana ngo Mana turashaka ko umugambi wawe kuko utayoba ukomeza ube ku buzima bwacu amen abantu bafite ubwoba tuzabaho dute ko kigali imihanda bari kuyagura ko bari humura nibashaka bagoroshe bashyire mu kirere nushaka nawe uzatura mu kirere umugambi w'Imana ntabwo ujya uyoba bibiliya itubwira imyaka magana ane abisirayeli bamaze bari kwa farawo ariko umugambi w'Imana wari ubariho hari n'imirongo irindwi bigeze bamara ibonone bumva byararangiye Imana ibwira Yeremiya iramubwira ngo bafiteho umugambi genda ubabwire konzi ibyo nibwira nzabagirira nabwira ngo kandi ubabwire ko atari ibibi ubabwire ko ari ibyiza ibintu Imana yibwira ku buzima bwawe ibyo yibwira izakugirira ntabwo ari ibibi ahubwo ni ibyiza icyo usabwa gusa ugomba kubanza kumenya neza koko niba uri mu mugambi w'Imana amen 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 umugambi w'Imana ntugira ute dufite Imana yumva amasengesho dufite Imana yumva iyo twizeye dufite Imana yumva amasengesho dufite Imana yumva iyo twizeye irakomeye Imana dusenga ijya yumva amasengesho kandi iyo yumvise amasengesho ihita itugiraho umugambi ndagira ngo mbatangarize ko umugore ufite ari mu mugambi w'Imana abana babyaye bari mu mugambi w'Imana akazi ukora kari mu mugambi w'Imana igihugu utuyemo n'icyo uzagendamo biri mu mugambi w'Imana ibintu byose iyo byavuye ku Mana biri mu mugambi w'Imana nagira ngo ngutangarize ko n'ahatari inzira Imana igihaca inzira Bibiliya yatubwiye muri 14 mu gitabo cyo kuva Imana ngo yigeze yumva umuriro w'Abisirayeli ibwira Mose iravuga ngo umugambi wanjye nyuma y'imyaka 430 ndawusohoje genda ubabwire batahe imyaka 430 barahaguruka urumva uwo muntu yaba akibuka n'inzira ra umaze no gusubira ngugu njyange ayo nagera igihundwe aha niho nari nzi ibintu byino byarahindutse inzira zabaye nyinshi imyaka 430 kuko bari bari kuri gahunda y'Imana baca mu nzira Imana irabayobora ngo bageze ku nyanja itukura basanga inyanja yabaye inyanja
barebye inyuma ngo babone farao n'amagare, barebye ibumoso n'iburyo ngo babone imisozi. Reka nkubwire, inyanja iri imbere yigutera ubwoba, farao uri inyuma yigutera ubwoba, iby'iburyo n'ibumoso byigutera ubwoba. Ibuka ko ipfa kwibuka ko wigeze uvugana n'Imana. Ikigutera ubwoba no gutaka nuko wibagiwe imyaka 140 ingahe wariye utarahinze ukambara utagira uruganda rw'imyenda. Nabwiye abantu ejo bundi, nabwiye tangazwa n'uburyo Imana idutunze Kigali. Imana idutungiye ino dusa neza. Yesu we, amen, amen. Natangiye kwitoza nk'umuntu, kwambara nk'umuntu uri mu mugambi w'Imana. Burya bambara ukwabo, basa ukwabo, bagenda ukwabo, bavuga ukwabo, bari mu mugambi w'Imana. Niyo basetse baseka ukwabo. Hari abantu basekera kuri yinyo, warasetse, harayuye, harashinyitse, ukabona mbega ibintu akoze. Ariko umuntu uri mu mugambi w'Imana araseka. Amen. Bageze ku nyanja ngo basangire atukura, Bibiliya yatubwiye ngo barataka. Buriya hari igihe duhura n'ibintu bidutera gutaka, kandi nujya wumva bibaye ngombwa kutaka, ujye utaka, kuko dufite uwo dutakira. Kandi uwo dutakira ajya abyumva, hajya utakira umuntu aca amatwi, ariko Imana iyo tuyitakiye irumva. Bibiliya ivuga ngo baratatse, ngo batatse Imana irumva, ngo yumva gutaka kwabo. Uzi ko ngo batatse byavaho bakaniha. Gutaka no kuniha biratandukana. Mu minsi mike tumaze mu itorero, tugomba kumenya imbaraga zikoreramo. Uranyumvise? Mu minsi mikeya tumaze mu itorero, twari dukwiye kumenya imbaraga z'iyo twasanzemo uburyo ikora. Ndagasubiramo. Mu minsi umaze mu badezami, mu minsi umaze muri ADPR, mu minsi umaze mu Gatolika, wari ukwiye kumenya imbaraga z'iyo waje uhungiraho uko zikora n'uko zingana. Amen. Rusa amenya amakuru, abwira umukecuru ati nabimenye, cya gihugu twajemo kirimo umugabo witwa Bowazi, ngo yarahinze ariko mu murima we sayiri zashizemo, ngo harimo guhumba. Muzi guhumba murabino? Aramubwira ngo ngiye mu murima kwa Bowazi guhumba. Tubaho mu buzima buhumba, ariko hari igihe kigera bigahinduka, ntitukibe duhumba tugasigara twikorera imiba. Rusi ngo arahumba, aba muri sisiteme yo guhumba. Muzasoma igice cya kabiri n'icya gatatu, ngo akazana ibyo yahumbye agatwe n'umukecuru bakarya. Muri iyi Kigali hari igihe tubeshwaho n'ibyo twahumbye. Ubu hari abantu bakirya ibishyimbo bita mitiyo. Hari ibishyimbo bya mitiyo umwe ntago mubizi. Bibiliya iyo dutuye za cya hafi ya bishyimbo bya mitiyo, nimba buriya ziba ziteretse ku muhanda, uragenda bakakudahira igikombe cy'ijana cyangwa bakongeraho twa senkane, wabona utarashyiramo amazi ukavuga ati mushyiremo tumininwa. Mbega ubuzima we, ntacyo mugambi w'Imana wa erega Imana icyo. Haleluya, ushimwe mwami wanjye, umenyera ubuzima ukama kubyawe kubw'ubuntu. Ibyo ntunze, ibyo ntunze ni ibyawe, nanjye ubwanjye nduwawe, na buri kise ngufite uma, na buri iki, na buri ngufite amiko, na buri iki, na buri kise ngufite, na buri iki, na buri iki ufite mamiko. Haleluya, ushobora kuba mu bwo buzima bwa mitiyo, umugambi w'Imana ukakubeshaho. Hi, wari abantu bageze ku rwego atarya ibishyimbo byo ku muhanda avuga ati mubanze munabipime. Wari abantu barya ibiryo bipimye sha, bisuzumwe muganga yabanje gupima. Ariko uri ibyo ukuye kwa mutanga na saa cyenda z'ijoro, za mboga baba basoromye zirimo n'udusimba byose ukarya,
Umugambi w'Imana ati rya hakibazo. Ndashimira Imana, ndashimira Imana, tuyihe icyubahiro, duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Umugambi w'Imana rwose ngo arahumba. Barya ibyo bahumbye umwaka wa mbere, barya ibyo bahumbye umwaka wa kabiri, bararya bahumbye, bigeze mu gihe kitarambiranye ngo rusa ajya guhumba agira ngo ni ibisanzwe. Hari igihe uzaza ugira ngo ni ibisanzwe, maze ngo aje kubitana na nyir'umurima we. Imana iduhe guhura na Boazi mu iteraniro. Nyir'umurima ngo aje kureba uko abakozi bari gukora. Hari igihe umugambi w'Imana uzana Boazi igihe kitari cyo kuza, unyumve. Hari igihe umugambi w'Imana uhagurutsa Boazi igihe kitari cyo guhaguruka ngo aje kureba abakozi uko bakora. Ijisho rye rihura n'irya Rusi, umugambi w'Imana. Abaza bagaraga ati mu bantu nahaye akazi ko hari uwo mbonye ntigeze ndarika. Uziko umugambi w'Imana igitangaza. Imana ikurebere muri benshi. Yee, Imana ikurebere muri benshi. Imenye icyo yavuganye nawe. Mu mubare w'abantu batuye Kigali, icyampa ngo uhuze amaso n'Imana. Baramureba. Abaza bagaraga ngo uriya mukobwa ninde, nuwahe? Barambwira ngo uriya mukobwa yitwa Rusi Bosi, yazanye na mukecuru. Ni umunyamahanga akazi uriya, buriya ntanemewe mu bwoko bwacu. Boazi ngo aramureba aravuga ngo nimuhamagara aze hano. Icyampa ngo uhamagarwe. Umugambi w'Imana ni ukuri watuma uhamagarwa nk'iki nta utana depoje ko Imana yakureba muri benshi ikaguhamagara. Aramubwira ngo urinde mukobwa ngo arivuga. Ujye mumenya no kwivuga imbere y'Imana. Dufite abantu batazi kwivuga, niyo mpamvu mutuma abantu ngo bazajye kubabariza ngo mujye mwivuga imbere y'Imana. Ubundi ukeneye kwivuga, ubundi iyo wavuye ndahazi ngiye ndakuvuga nzi so na nyoko. Imbere y'Imana uyibwira uti ndi mwene runaka, ibunaka niyo naturutse. Aramubwira ngo nitwa Rusi, ndi mama wa Bukasi, nakomotse ku bwoko butemerwa, ariko amakuru yawe narayamenye, nirirwa mu uyu murima wawe. Arabwira ati mbere y'ibindi byose, itangazo rya mbere nguhaye, ntuzongere kunywera ahandi, ujye unywera ku bibindi abahungu banjye banyweraho. Ariko umugambi w'Imana ni mwiza, nujye ugira inyota, ujye ujya aho bateretse. Ariko Mana we, uzwi Imana izatumara inyota. Yesu we, ngo inyange zapanze, ngo inyange zabuze. Inyange ngo inyama amata y'inyange yabuze. Imana yarema inyange mukanywa amata y'inyange. Yesu we, iramubwira ngo uzajya unywera ku bibindi abahungu banjye banyweraho. Kandi ikindi ndategetse, ni nyir'umurima, wajyaga wirirwa uhumbahumba, sha bagukorere nka 25 kilo, genda ubwire umukecuru ko utagitoragura. Genda. Adamu yarambujije ngo sinzajya mvuga ko haha kenshi ku munsi. Uzi ko ajya kuri botike nka 7, nibagiwe tomati, nibagiwe magi, nibagiwe igitunguru. Yesu umwami, uzi ko Imana yagukorera stock. Rusi wajyaga azana mu gikondorero, ntabwo mukizisha, muza envelope yaseze. Envelope zifite uko zirutana, zifite size. Buriya buri wese afite envelope ahahiramo, ntuyimbaze iyo ni yawe. Nanjye buri wese afite envelope, nanjye mfite iyanjye iwanjye. Ariko ndatangaye, Rusi wajyaga azana mu gikondorero ngo aza yikoreye 25. Umukecuru amukubise amaso mu marembo, aravuga ati Mana we, Rusi se ni umuntu atwaje aje kubitsa hano? Aramubwira ngo ru muzasome. Aramubwira ngo uyu munsi wakoze mu kwane, wahumbye ngo amusobanurire nyir'umurima yakozemo. Aravuga ngo umurima nahumbyemo ni wa Boazi. Mukecuru aramubwira ati sinakubwiye, mukamugabo we ntago yibuka. Ansoma agasubirayo, cara turye, icara, icara. Ubuzima buratangiye rero. Haleluya, icara. Urebe igiye kuba ngo barariye bararya, ibaro isuri iragaruka. Ubu dutangiye guhembuka ejo bundi, hagaruka twari tumeze n'ejo bundi niko bigeze. N'ejo bundi ngiye kumara ukwezi kumwe nambara ipata ridasa n'ikote. N'ejo bundi biri kugenda bihinduka ukamenya ibijyanye. N'ejo bundi bibaye ekada. N'ejo bundi ntabwo nari izi karuvati ijyanye n'ishati. Nawe n'ejo bundi dore wambaye ijiri itari ikote. N'ejo bundi, n'ejo bundi, n'ejo bundi niko bigenda biba. N'ejo bundi nawe si intebe wicaragamo, najyaga nza wicaye iriya niriya. Dore umugambi w'Imana, dore aho kwicara. Murabona aragarukira hehe?
murabona aragarukira hafi, murabona atari kugenda agenda agenda. Haleluya. Ubundi twari tumaze iminsi turi mu nzu tudasohoka, mwagiye mureka tukana. Aho gutinda muri stade no muri gereza ntiwatinda mu rusengero. Aramubwira ngo rusi we, twari tumaze iminsi turya sayiri wahumbyesha watoraguye turobanuramo amabuye n'ibisimba, cara turye nk'abandi sha. Bararya we, mukecuru wajyaga agenda yunamye abaregutse, mukecuru utagiraga imisatsi yarapfutse birameze, rusi utari uzi uko bambara inkweto bakubisemo, muri karitsiye batangira kubamenya ati bariya se baje ejo bundi, ati Yesu we uzi ko karitsiye yakumenya, wahembuka ikamenya ko wahembutse. Mugambi w'Imana, karitsiye hari ubwo uyibamo mu muganda utajyamo, mu mukwe batagutumira, nta muntu uzi ko wageze muri karitsiye, ariko umugambi w'Imana ujye ubikora. Barari ngana ku musozo barariye ngo zasayiri zirashira, zishize biba ngombwa ko rusa asubira kwikorera ibindi. Iyo byashize ntusubira guhumba kuko wamenyanye na nyir'umurimo, ujya kwikorera. Niyo utahamusanze ubwira abakozi ati bose turaziranye, yavuze ngo mumpereze ibindi. Niko bimeze, hari aho bigera kuri botike ntubukigirayo ugatuma kabwira umotari kugenda ubabwira bose unyohereje, bijya bikunda birashyika. Haleluya. Rusi ngo bishize komenti nasomye ngo abwira umukecuru ati ejo nzajya kwa muzehe kuzana ibyo kurya, mwumva ijambo umukecuru yamubwiye ati Rusi we wari umaze iminsi ugenda ukazana sayiri, umubwira aduhindurire aduhe nibura nko kumashaza ibintu by'ibintu bya sayiri. Muzi ko umugambi w'Imana ujye uhindura, ni ukuri kw'Imana, ndabihamya ndabizi. Rusi wajyaga azana sayiri agaruka noneho yahinduye ibyo kurya. Hano hanze hari kujya haza utuntu two kurya twiza dutuma uruhurumane, ariko Mana ndagushimira kubwo umugambi wawe ngo barabiriye nabyo bishize hahita hasohoka andi makuru ko nyir'umurima noho yateguye ikirori cyo kugosorera sayiri ku mbuga. Mukecuru abwira Rusi ati ngwino shaka ubwire umugambi w'Imana uko ukora, ukorera mu bituma umugambi w'Imana ukorera mu bantu. Amakuru mfite wowe azaraza kugosorera sayiri ku mbuga, none rero ndi kubona ubuhanuzi bugiye gusohora, uze kujya mu birori ujyeyo. Njye mukecuru ndakohereje, kandi dore inama wa mwana we ndakusa, ujye mwumva inama z'abakuru. Nugera mu birori by'uwo mugabo irinde kwishyira imbere ibintu by'utugambo, bicara ahantu tuzi. Nibagera ku isaha ya service bagiye kuri table kwigaburira, warure duke. Hari abantu barura nk'abatazongera kurya, wowe warure duke, wiyubahe umugambi w'Imana nawe ubonye ku buzima, warure duke. Numara kwarusubira mu mwanya wawe urye nk'udacuranwa, ujye urya buke wongere umurebe, umwitegereze wongere umurebe. Dore inama, nibamara kurya, iyo bamaze kurya hari abata amasahani aho, hari abatavuga merci, hari uhaguruka ntumenye iyo anyuze, wowe wirinde gutaha. Umva uko umugambi w'Imana ukora. Nubona bamaze gutaha bose, uwo mugabo ntago araryama kure, araryama hafi y'ikirundo cya sayiri, wowe uze gucunga aho aryamye, uze kujya hepfo y'ibirenge bye wiryamire aho ngaho. Ibizakurikira uzambaze ni umukecuru sha. Dore inama, uyu mukecuru ndamukunda. Naomi waduhuza na bana Naomi, twaba abantu bazima, naho twihurira n'abantu utamenya bari ufite n'abantu utamenya, usanga batoye marene utazi iyo biva n'iyo bijya, ngo mana we uhereze bana Naomi. Maze ngo Rusi araza aryama ku birenge bya Bowazi, ngo Bowazi yari yaguye neza yanezerewe, ngo bigeze nijoro ararambye arambuye amaguru ikanga umuntu ngo araza aramworoso, arebye asanganira Rusi aramubwira ati niko ko abantu bose agaburiye batashye, ni iki cyaguteye kuguma aha ngaha? Umva amagambo Rusi yavuze, yaravuze aterekana arebye neza watugiriye, umuntu wadukuye kuri sayiri yo guhumba kadukura kuri mitiyu, nararebye ndavuga nti n'uwatarama nta gitaramo gihari akarara hafi aha ngaha, yagira iyerekwa rikomeye. Ati none weretswe iki? Ati nabonye umeze nk'umucunguzi wacu kandi wa bugufi, wazi ngo akorwaho. Aravuga ati iryo jambo uvuze ndarikurikirana, ubwo ubivuze nzagucungura, genda ubwire bariya abahungu baguhereza inshuro esheshatu z'ibyo wajya gutwara. Umugambi w'Imana waguhindurira amazina. Siko Rusi yatashye bamugaragiye n'akabebeke. Obedi umugambi w'Imana. Obedi barakuze we, agaragaza ubwiza bw'Imana i Betelehemu. Obedi akuza abyara Yesayi, Yesayi abyara Dawidi, Dawidi abyara Salomo, Salomo abyara Rehobowamu, Rehobowamu abyara Abiya, Abiya abyara Asa, Asa abyara Yehoshafati, Yehoshafati abyara Yoramu, Yoramu abyara Uziya,
Uziya abyara Yotamu, Yotamu abyara Ahazi, Ahazi abyara Hezekiya, Hezekiya abyara Manase, Manase abyara Amoni, Amoni abyara Yosiya, Yosiya abyara Yekoniya, Yekoniya abyara Sharutiyeli, Sharutiyeli abyara Zerubabeli, Zerubabeli abyara Abihudi, Abihudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azori, Azori abyara Sadoki, Sadoki abyara Erihudi, Erihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu, Yosefu arambagiza Mariya, Mariya asama inda y'Umwuka Wera. Yesu avukiye Betelehemu bamuryamishije n'umunyembabazi n'umunyembabazi yishe cyane araduhamagara araduhamagara ayiwa araduhamagara ngo tuzabane araduhamagara ayiwa araduhamagara ngo tuzaba araduhamagara Motuzala Aywe Katwingingo umuvugizi wacu yegera hano hino atubwire Imana ku mugambi wawe utaturambiye wirambirwa n'umugambi w'Imana Haleluya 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 Dushimire Imana yo mwijuru Imana ishimwe Dushimire Imana yo mwijuru Shimire Imana hera haye Mufashe nanone dushimire umuvuzi w'Imana Imana yibesheje akatugezaho ijambo ryayo Tugiye gusenga Manishi Manishi Mbega umugambi w'Imana Manishi Haleluya Manishi Fata urugendo rurerure ubuzima bwawe ubona Imana ariyo yari kuri vora iyoboye ubuzima bwawe Imana ishi reba intambara wahuye nazo mu buzima reba indwara warwaye mu buzima reba ibibazo wahuye nabyo reba ibitero wahuye nabyo reba intambara zakugezeho reba amajwi gucya intege yakugezeho ariko ibyo byose ntabwo byabashije guhagarika umugambi w'Imana n'umutima wawe bwira Imana ngo Mana warakoze kunyobora mu mugambi wawe warakoze haleluya marshi niba wari waragusanze uwo ni umugambi w'Imana niba wari ufunzwe warafunguwe uwo ni umugambi w'Imana niba wari hafi gupfa Imana yarakurokoye uwo ni umugambi w'Imana Niba warahuye n'ingorane runaka uko byagenda kose uko bisa kose uko byakozwe kose hariho umugambi w'Imana kugira ngo ufuze uhagararo n'umuhamya uvuga gukomera n'ibitangaza by'Imana tugiye gusenga Imana turasenga ishengesho riri mu buryo bubiri uburyo bwa mbere shimira Imana uvuge ngo Mana aho nari ngeze muri cya kigeragezo gikomeye nari ndimo muri ya ntambara nari mpagazemo muri cya kigeragezo nari ndimo muri ya macumu nari ndimo muri ya mihoro nari ndimo muri za nsobo nari ndimo muri bya bibazo nari ndimo nabonye umugambi wawe ku buzima bwanjye shima Imana wibuke icyo Imana yakoze ku buzima bwawe fata umwanya wo gushima Imana abonye ukuboko kw'Imana icya kabiri ereka Imana uravuga ngo Mana nubwo bimeze gutya
uyu munsi kuri itariki eshatu z'ukwezi kwa ndabizi ko umugambi wawe utarangiranye n'uyu munsi ndabizi ko umugambi wawe utabaye expire ndabona imbere mu mugambi ndabona ibyiza imbere mu mugambi ndabona gusarura mu mugambi ndabona ibihembo mu mugambi ndabona ibyiza mu mugambi ndagusaba nanone nyobore mu mugambi wawe reka dufate umwanya twese dusenge Mana turagushima kandi uturindira mu mugambi wawe udufashiriza mu mugambi uyoborera mu mugambi wawe uhemburira mu mugambi wawe uza amasezerano mu mugambi wawe niyo kwa kenya mu mugambi wawe n'ingorane kuko mugambi wawe urushimbaraga ubutayu tunyuramo mugambi wawe urushimbaraga ibigeragezo duhura